Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Segero mwese Imana bahe imigisha mwese Imana bahe imigisha mu izina rya Yesu tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye gusoma ahantu Imana iduhaye nonaha kandi tugiye kugira ibihe byiza ndabibijeje mu izina rya Yesu reka tubanze dusenge Imana Mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe tuguha ikaze kugira ngo wowe ubwawe uvuge ngembe igikoresho cyawe gusa kandi abazumvira ijambo bose rizabakore ku mutima buri wese azafate umwanzuro wo gukurikiza icyo umubwiye muri byo mu izina rya Yesu amen tugiye gusoma ijambo tubona hano mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza kuwa ara hepfo hafi kuwa cumi ushobora kutarangiza hose ariko ningeraho numva Imana yampaye cyane kuvugaho ndabikiraho umutwe w'amagambo aravuga ngo Petero na Yohana bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga nicyo saa cyenda hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero ababonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero arabasaba ngo bamuhe Petero na Yohana baramutumbira Petero aramubwira ati uturebe abitaho agira ngo hari icyo bamuha Petero aramubwira ati izahabu n'ifeza ntabyo mfite ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa uwo mwanya ibirenge bye n'umukombambari birakomera iri jambo ni ijambo umuntu ashobora kuvugaho ibintu byinshi harimo igitangaza gikomeye cyane gikozwe na Yesu akoresheje Petero ni igitangaza gikomeye cyane kuko uyu muntu yari ikirema kandi abantu benshi bari bamuzi yirirwa asabiriza hariya ku irembo ry'urusengero uyu munsi kugira ngo iminsi ntabwo isa iminsi ntabwo ihwanye uyu munsi iki kirema kibona haje abantu badasanzwe burya abakozi b'imana imana igira iduha ubwiza imana igiduha igikundiro imana igiduha kuboneka nk'abantu b'igiciro kandi koko nibyo mujye mwitegereza abakozi b'imana bashobora kuba batanakize cyane ariko ugasanga hari ukuntu bafite ubwiza ukabona hari ukuntu baberewe ukabona hari ukuntu umuntu wese yifuza kuba yabavugisha kuko iki kirema cyari cyahuye n'abantu benshi cyari cyabonye abantu benshi bakinyuraho kikabasaba bakagiha yenda abandi ntibabone icyo batanga ariko abantu burya ntibasa cyangwa se abantu si bamwe cyangwa se abantu iki turimo cyangwa se ikimana yashyize muri twe nicyo gishyiraho itandukaniro ry'umuntu n'undi umuntu wese afite agaciro ariko ibikorwa byacu cyangwa se ibyo tubasha gukora bigafasha abandi
ntago bigenda bingana biterwa n'impano n'ubushobozi Imana yashyize muri twebwe. Uyu munsi iki kirema kibona haje abantu. Abo bantu rero tugiye kuvuga hano naha ngo Petero na Yohana ngo abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero arabasaba ngo bamushye. Urumva asa nk'uwatanguraga aravuga ati bagiye kwinjira mu rusengero we barancitse abantu we nuko ngo arabasaba ashobora kuba arabahamagara ati nyabuneka nyabuneka ngo arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira ntabwo bamuhaye nubwo bageze gute baramutumbiriye. Petero aramubwira ati uturebe aha hantu iki kirema cyahuye n'ibintu kidasaba ikibona. Ubundi cyari kimwereye ko kibwira umuntu giti wamfasha iyo umuntu akamufasha cyangwa se akabwira undi ati wamfasha undi akavuga ati ntacyo mfite cyo kuguha n'uwo mukino kirirwagamo iki kirema umunsi ku wundi. Ariko noneho kigiye kubona kibona haje abantu aho kugira ngo bamuhe ngo baramutumbira baramutumbira rwose baramwitegereza ntumbaze impamvu bamutumbiriye cyane ariko ushobora no kuyumva kuko ngira nsobanura ijambo. Noneho si ibyo kumutumbira gusa ahubwo babwira kikirema giti twagutumbiriye koko ariko noneho turebe neza mu maso. Ntekereza ko imbaraga z'Imana zari zatangiye gukorera muri Petero gutumbira kiriya kirema ntabwo ari ibintu byo gutumbira gusa, hari imbaraga z'Imana zari zatangiye gukorera muri Petero. Kuki yatumbiriye ikirema? Kuki bagitumbiriye? Kuki bakitegereje? Hari ibintu byinshi bashobora kwitegereza, bashobora no kwitegereza abantu bari kwinjira mu rusengero n'abandi bayenda ba hari abantu benshi, hari ibintu byinshi umuntu ashobora kwitegereza, ariko ngo batumbira ikirema baragitumbira cyane baragitumbira bigeze bagisaba ko nacyo kibareba. Ahubwo ntekereza ko bagitumbiriye cyo kigasa nk'aho gikomeje yenda kureba abandi cyasaba gita abantu bambwira ngo mbatumbire deja abantu bari mu kuncaho wiwe ngomba kuba yenda mpaye amadorari 5 cyangwa se amafaranga 1,000 uyu nguyu agomba kuba nabafashije noneho ba Petero babona nubwo bamutumbiriye babona hari ikirema ntabwo cyashyize attention ntabwo cyabahaye attention ngo kibitegereze basa nk'abagifasha nk'abagicyamwe turebe. Niyo mpamvu ngo wirangazwa n'ibindi birangazwa n'abantu ahubwo turebe natwe twagutumbiriye natwe turebe. Nuko kera yakoze kuko umurongo ukurikira avuga ngo abitaho urumva ko ibyo bamusabye yari yakoze ngo abitaho. Urumva mbere ntabwo yari abitayeho, mbere yari afite ukuntu asa nk'aho ari kureba n'abandi batambuka bari kumucika ndabwiye ikirema noneho ngo abitaho. Urumva ko ibyo navugaga bifite ishingiro kumbwira ngo turebe ni uko babonaga ashobora kuba asa nk'aho arangariye n'abandi ashobora gusaba n'abandi batambuka bati turebe. Noneho bibiliya iri kutubwira ngo abitaho, noneho urumva ko numva ko mbere atari abitayeho cyane noneho abitaho, atangira kubona ko abantu bashobora kuba ari abantu b'igiciro, atangira kubona ko abantu hari ikintu cyashoboka, hari ikintu cyabavamo. Ikirego gitangira kubona ko Petero na Yohana amaherezo hari ikintu cyabavamo ngo noneho ngo abitaho ngo agira ngo hari icyo bamuha. Urumva muri we harimo kuvuga ngo bagira icyo bampa, icyo ushaka ni uko bampa, ibindi nta bindi rwose ndaha kugira ngo nsabe mpabwe ikimfasha nanjye mu buzima. Ni uku ngo abitaho agira ngo hari icyo bamuha. Petero aramubwira ati izahabu n'ifeza ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite ndakiguha. Yesu ashimwe.
Uyu munsi Imana imijambo yashyizemo ngo mvuge ngo icyo mfite. Icyo mfite, Petero aravuga ati icyo mfite ndakiguha. Izahabu ni feza uri gusaba ntabwo mbifite. Burya abakozi b'Imana bashobora gutegura ibintu byinshi by'isi, reka mvuge yenda ubutunzi, amafaranga, wavuga n'ibindi byinshi, ariko hari icyo abakozi b'Imana bafite. Ati icyo mfite. Iki kirema, aya magambo kugira ngo mutege amatwi mwumve ubusobanuro Imana yampaye muri uyu murongo umaze gusoma. Petero ngo aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo mfite. Namwe mutekereze umuntu wirirwaga yicaye hariya, ndavuga kiriya kirema, akirirwa yicaye ategereje ko umuntu yamuha kaba agaceri, kaba akanoti, mbese udufaranga duke dushoboka, byose icyo umuntu yamuhaga ikirema cyaragifataga, cyari gikeneye imibereho, cyari gikeneye ubufasha uko bwabungana kose, kuko byageraga aho yenda bikiyongera bikaba byinshi. Nuko niwo mukino iki kirema cyabagamo. Agiye kumva rero ahantu nshaka kumwumva cyane, agiye kumva yumva ijambo ryiza cyane rivuga ngo ifeza. Ntekereza ko aya magambo uyumvise mu buryo uyahaye umwanya ngo uyumve byarushaho kugira gutanga ubusobanuro bukomeye muri wowe, ngo ifeza n'izahabu. Nange mutekereza umuntu wasabaga ubusa cyangwa igihe cyose agafata akumvamo hari umuntu mu kanwa kavuyemo ngo ifeza. Ikirema gitangiye kumva kiri mu kumva Petero aravuga ngo ifeza, ikirema cyatangiye kubara giti mbega noneho umunsi udasanzwe mbonye ife, noneho ngiye guhabwa ifeza. Mbega munsi udasanzwe, mbega abantu badasanzwe. None agiye kumva Petero agisaba n'ikindi ngo n'izahabu. Ikirema giti Mana yanjye we, ifeza n'izahabu we, Mana yanjye ndakize, ifeza n'izahabu. Mbese ikirema iyo kibasha kugira nk'amaguru akora neza cyangwa cyari guhaguruka giti ushimye Mana, none mbonye ifeza n'izahabu, simba n'udufaranga duke dutwike tw'amafuti n'amajyaga bampa, none mbonye ifeza n'izahabu. Petero ati ifeza n'izahabu. Ikirema kijya mu gicu giti ndakize, noneho mbega ukuntu ubuzima buhindutse. Ifeza n'izahabu. Bene data, ndagira amagambo yasobanuraga gatoya. Hari igihe tujya dusenga tukabona ibintu bimeze nka, tukasa nk'abonye ibintu bimeze nk'ifeza n'izahabu, tukagira ngo tubonye ifeza n'izahabu, twasenze igihe kirekire, none turi kumva ibintu bimeze nk'ifeza n'izahabu mu matwi yacu. Ariko burya ntabwo buri gihe ariko biza ari ifeza n'izahabu. Gusenga kwacu kujya gukomeza nuko utabona ifeza n'izahabu wari wibwiye ko ubonye, kuko hari igihe hazi biri kubwiye ngo urashubijwe ifeza n'izahabu, mu matwi yawe hakazamo ifeza n'izahabu. Ifeza n'izahabu, nasenze kuko mbonye ndumva ifeza n'izahabu. Ariko Petero hano aravuga ngo ifeza n'izahabu ntabwo mfite. Mbega inkuru yabaye mbi ku kirema! Ya feza yavuze n'izahabu buri ntabwo afite. Nari nizeye ko agiye kumpa ifeza n'izahabu, none ngo ntabwo mfite, ntabyo afite, niko avuze. Ikirema cyumva aba bantu rwose ahubwo batishije umwanya, hari n'abandi ndi kubona bantambukaho, uriya wampaye, uyu nawe wampaye igiceri, uyu nawe wampaye n'amadorari ijana, none bari kumpesha umwanya gusa,
na mutumba nubiriye na bazabona kubareba nabarebye none ikivuyemo nuko ngo ifeza n'izahabu ntabyo bafite kirema cyagize cyumvise kibonye cyumvise inkuru mbi kuko ifeza n'izahabu barakibwiye ko ntabyo bafite ariko ijambo ry'uyu munsi navuga ngo icyo mfite icyo mfite ni iki rero Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabwo mfite ahubwo yahubwo rero ahubwo icyo mfite ndakiguha urumva ndumva n'amatsiko aracyari menshi ku kirema kirema giti ifeza n'izahabu bavuze ko ntabwo bafite ariko none navuze ngo icyo mfite ndakiguha neza niba nta feza bampaye n'izahabu ko nari maze kubyizera ko mbibonye ikindi bagiye kumba ni igiki Petero ahita amubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende mbega ijambo haguruka ugende mu izina rya Yesu Kristo haguruka ugende biruta ifeza n'izahabu ikirema cyari kibwiye ko kitakibonye ifeza n'izahabu ni bito cyane ugereranyije n'ubwo ikirema cyagutse aho hantu ntikizongere gusabiriza ukundi ifeza n'izahabu bita agaciro yahaje gukira kuvuye ku mwami Yesu ifeza n'izahabu ni cheap ni bito cyane ugereranyije n'uko ikirema kibaye kizima kibaye umuntu muzima ubasha kugendera ku maguru ye yombi ubasha gukora imirimo ye yose ubasha kuba adasabiriza ubasha kuboneka w'umuntu nk'abandi uvuye ku burema akaba umuntu muzima ifeza n'izahabu kirazibuze koko ariko kibonye gukira kuvuye ku Uwiteka ifeza n'izahabu zisimbuwe nuko ikirema gihagurutse mu izina rya Yesu ifeza n'izahabu bisimbuwe n'icyo Petero avuze ngo afite Petero ati icyo mfite ndakiguha icyo mfite gifite agaciro kuruta ifeza n'izahabu icyo mfite kifite uburemere bukomeye cyane icyo wowe mukozi w'Imana ufite kiruta ifeza n'izahabu icyo mfite yewe kiruta ifeza n'izahabu mwene data imana yashyize muri twebwe abakozi b'imana n'abantu bose bakijijwe hari icyo imana yashyizemo hari icyo ufite hari icyo mfite hari icyo ugendana hari icyo ngendana hari icyo mfite hari icyo mfite icyo mfite rero icyo ufite ni cyo umunsi imana yambwiye ngo ntikwibutse ushobora kuvuga uti ndasenga ariko ndakennye ariko hari icyo ufite ndasenga ariko ntazo ufite ariko hari icyo ufite ndasenga ariko nta modoka mfite ariko hari icyo ufite ndasenga ariko nta bana mfite ariko hari icyo ufite ndasenga ariko ntabwo mbasha gutemera nk'abandi bagira ahandi hantu ariko hari icyo ufite uyu munsi imana yambwiye ngo hari icyo ufite hari icyo ugendana hari ikintu cy'agaciro ufite muri wowe harimo Yesu muri wowe harimo agakiza muri wowe harimo ikiruta zahabu n'ifeza hari icyo ufite hari icyo ufite icyo ufite rero ni icyo ufite nicyo imana yakumye uyu munsi ngo wongere wisubiremo wajyaga wirirwa uburemyinga imana uvuga ngo imana ntiyampaye nk'ibya kanaka imana ntiyampaye urusengero runini cyane imana ntiyampaye amafaranga menshi imana ntiyampaye amashuri menshi imana ntiyampaye iki n'iki hari lisite y'ibintu usanga abantu bakijijwe birirwa bashyira ku rupapuro ikizingi mfite imana yahaye kanaka iki ngiki njye ntabwo yakimpaye imana yahaye kanaka iki ngiki njye ntacyo yampaye ariko imana yambwiye ngo hari icyo mfite hari icyo ufite uyu munsi wisuzume hanyuma uhe agaciro icyo ufite muri wowe harimo Yesu muri wowe harimo agakiza kandi ufite Yesu uba ufite byose ufite Yesu aba afite byose niyo mpamvu icyo ufite kiruta zahabu na feza mwami ushimira ijambo ryawe ibutsa buri wese yitekerezeho yibuke icyo afite
Petro na Yohana ni bari bafite zahabu n'ubwo bari bafite feza n'amafaranga bari bafite ariko hari icyo bari bafite kandi icyo bari bafite cyagize ikirema kirahaguruka dufite ubutunzi buruta feza n'izahabu Mwami Yesu ereka buri wese ubutunzi afite muri we kugutunga byonyine icyo kintu cya mbere giheze kuruta ibindi byose wibutse buri wese ukijijwe ko hari icyo afite hari icyo mfite bidukomeze bitubuze kujajaza imitima kwibaza ku ifeza n'izahabu ako twishimye cyo dufite icyo afite yewe uyu munsi nzi n'icyo mwene data afite ukitwibutse kugira ngo kidukomeze urugendo mu izina rya Yesu amen Imana yabigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera Ah, katkuzu zanasi.